Mbona ko uyu mugore wavugaga warengeje akarwara diyabete yo mu zuru. Umva ukuntu yavugaga abanyamakuru nabi. Reka, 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 abanyamakuru. Akivuga gutyo byanteye umujinya, mukubita ingumi y'ijisho, ijisho riraregarega, nanjye nakatiwe amezi 72. Korora njye ndya amagi paka nzanye bya bintu bya hano, nzanye bya bihoye iki. Ceceka, jya aho. Amayeri yawe Nazareth Wese kubyutsa wipfumbase bimeze bite? Nipfumbata se wanjye ndabona ako ibyo kugenda wanyana y'inka we, ugira ugenda ubuyera ubuyera ubuyera, bujya he wagisambo? Ndi igisambo iwanyu? Ni ukivanye ubundi ubu. Ni Ngo uko narashatse mvuye rero kuyigura. kagura rw'ino uzajya gera asore chéri, babure chéri, witonde. Nakubwiye ko utazongera kuntuka n'umunsi wa rimwe, none urabyongeye. Ntabwo nongera chéri, izo n'ibindi se. Wagira ngo bakureze Mwumvikane uko ibitutsi. Ibitutsi sana, mvumbwira ahubwo. Urambwira iki? Mbonye iyo nkoko rero nshiranye, mbwire. Ehe. Burya ndyama narose ndota ndi kurya inyama y'inkoko, ndi kuyinomfora gusa, kuko ubwo mvuga nkabona uvuze nabi. Nayigukubita ibyubi mu maso. Mbanza nyigukubita ibyubi mu maso ubibona. Wayihorera. Yewe ni nko Oya, oya, oya. Bwira, bwira. Reka. Reka nkubwire, izo nzozi warose, subiza amerwe mu isaho. Amerwe mu isaho. Kandi ntukajye umkinagaza, kandi ntukankinagaza, kandi nakubwiye ngo iki? Ntabwo nzongera, mpamvu reka ndagukunda burya. Sawa rero. Iyi nkoko, umva ikintu nyizaniye, ndayizanye kugira ngo ijye itera amagi tuyarye, nako nanjye uzarya menshi kuko ni nanjye uyiguze, paka nzaniye bihoye iki hano. Ni uko uvuze madamu. Wa nkoko yanjye we, ugiye gutora. Gatorwe, gatorwe mu ntuzi. Nakubwiye ko utazongera kuntuka. Hasi ko ndeba nayo wowe, ariko iyo ndeba nayo ubona njyewe. Mbega inkoko igira amande nka nyirayo! Gasogera ngo dushigikira Rugabire. Ragira ino nkoko, ndaje. Njyewe? Ngiye kuri botike. Njyewe? Nkubwiye ngo iki? Ndayiragira. Ariko ubundi igihe cyose uzajya unyumvira ko nabanje kugukora muri ayo matwi ya ndaje. Bye bye, bye bye. Umusiribate, bye bye. Igihe napeperaga ubusiribateri, sinari nzi ko divorce indi imbere. Divorce, divorce. Sikaba ku isi yabe yabe. Umva man, nzanye ya nkoko nziza ifite amabuno nk'ayawe kabisa. Ngwino, ngwino kabisa, wansange kuri uriya muhanda. Twese bakatsinda, bakatsinda. Inkoko yanjye ijyanye yanjye jya buyiragira. Inkoko yanjye uyigejeje hano gute? Umva chéri, humura, inkoko irarwaye, irimo irituma nabi, iri kunnya nabi, iri kunnya kurusha nyirayo. Ubwo se boss, ko ntanzanyeho amafaranga ngo hari inkoko, ubu ngubu wayiba? Akose amaheru, njyewe? Ni wowe. Njyewe? Ni wowe rwose. Twigendere njyewe. Kumbe wari ugiye no kungurishiriza inkoko? Yakora wese. Wari ugiye no kungurishiriza inkoko? Uri kuyigurisha unsaba amafaranga, kumbe wanayibye. Ntabwo ari ukuyiba. Wa gisambo, ugenda. Mbega Nyanzage we! Noneho arica umugabo wiwe. Umva yewe, kandi ngo yize mawashi, bamuhaye n'umukandara wa ceinture ejo bundi, yewe baramukuramo amenyo kanigendera. Umusiribate, bye bye. Bye bye, bye bye, bye bye. Hey, Sekateri, bitewe n'ukuntu wari unyibiye inkoko ugiye kuyigurisha, ugiye kujya ugiye guhita woza ibyombo nonaha. Uri kunyumva? Ibyombo, ni Ibyombo nyine. Ugira ngo uravuga bitanga ukanda ingoto. Hano. Umva rero mubwire, Sekateri, bitewe n'ukuntu wari ugiye kunyibira inkoko, ugiye guhita ufata ibyombo hariya byose, numara kubyoza. Ariko sha, nagorwa koko njye none njyewe. Wagorwa, wari unyibiye inkoko. Ngavuga numva. Uhita ko ufura ariya mashuka, unamanagurira inkweto neza. Ugira ngo uravuga, ufata ingoto.